Hari ari nk'umuzima nyine Sam namubonagamo naje kumenya. Yego. Nago nari nziko Sam yabyuka saa 11 ajya kureba mu masafuri ibiryo byaraye. Rero ijo n'ikigenda bimfasha kumenya umuntu n'icyakunda tu. Eh. Nukuvuga nago nari nziko Sam yajya muri dusha kamaramo umunota umwe. Niba agera akagira gutya gahita soka. Yaranyewe. Umva. Timo ndabona please. Can you remove your cap? I'm coming off real. Comedian film? Comedian? Si, si, abagore baranyandikira. Ariko umugore mwiza ni umugore ubona nyine ufite agatake. Ikintu cy'ambere ngendebera ku mukobwa cy'ambere. Umukobwa wiyitaho. Ufite nyine ukuntu yitaho, ufite isuku, urumva? Ibyo ngibyo birutana beauty on my side, urumva? Noneho akagira n'isura nziza ubona nyine agasa neza. Urumva murebye nyine ukabona ni vle. Honiye umugore mwiza. Mana n'umukozi w'umuhanga. Buri umugore w'umujama, uyu mujama, umva mbabwira uyu mujama. Cyane. Njye umva mbabwira uyu Sam. Sam nuko turi muri interview. Sam. Mu buzima busanzwe cyangwa uzabereke girlfriend wawe. Sibyo ibyo ari ku defend. Sibyo mwana njye nanga kubesha abantu. Ni 10 to 10 TV au na B ndetse na Jaja umukamezi wa kamejeje kandi rukumbi turi kumwe na Zubi Comedy itsinda ryonyine mutinye groupe comedy iriho ishinze imizi muri Kigali ko mu biseka se sivyo mushinze imizi muri Kigali no mu Rwanda nabonye namwe groupe ya mbere zacu TV ayajyanye namwe amasezerano cyangwa muri kwamamariza zacu TV bimeze bite nkuko bivuze Zubi yego mwaka wa kane buriya cyangwa gatatu ariko mu muvuduko mwiza buriya tubari ibiri natwe ibiri yo kuba mugani wawe muzuri muri Kigali utangiye gukomera no hanze y'u Rwanda rero zacu turi gukorana nk'abantu duha content ni tukanakorana mu buryo bwa management hamwe na hamwe hari ibyo badufasha so rero kwishimiye cyane kuza kuri 10 to 10 kwa Jaja Nana B. Muri yumva gute man yeah ni fresh feeling myself kuza kuri channel ya Jaja yeah I feel like I want to remove my clothes to do what for real to do what that's to show us the happiness you want to take a bath yeah I want to take a bath bro yeah but that's to come Okay. Tubahaye ikaze yo ku 10 to 10 TV ni Zubi Comedy. Yeah. Mwiyumve mi kaza hani mu rugo. Merci beaucoup mon frère. Mon grand frère. Oh mon. Ni grand frère cyane. Mon frère, ni grand frère man. Umutipe ni sinumva iki kiganiro mwakoranye muri 2023 kirabura. Ni kuvuga mushaka kuba mungana. Utatuma njya mu nyiko. Yaradufilmye muri iki kiganiro 2018 nko mu kwa karindwi. Ahantu nikagara mu mujyi bafunze benshi murahazi ntawe ndi watindeho ubwo tukoze interview yari amasaha arindwi yatangiye ambaza Sam Braga yambiriza yaje iti namubwira ngo nigaga primary ntangira gusetsa abarimu n'abanyeshuri bakankubita ngo nasakuje ngoke ngo turakomeje ngo zubing biraje yari yakigizeho ikiganiro cy'ubuhinzi nono ubuhinzi gusa ntiyarambwiye ngo wambaye neza twageze agasaha ntabwo yambaye neza kikira gihe Nago ari yamba ishokoza nago ari yamba neza n'ubuco kuruhande n'ubu cyokoza ashobora kuba yambaye inkweto nziza gusa ariko ndabwo oya ubu ngubu yambaye neza urumva yaraje kureba Jaja bari bakumburanye mu kuntu haragafute Jaja namufasha atabizi nubwo ari udufata ariko kora ko nyine Sam ubwo rero kigamwe ya profesi profesi ngiye kuri kamera kareka kumwomeretsa ko Sam kirya gihe Zubi Comedy yo mwirebaga bo mwibonaga nk'aha hantu cyangwa byari bigoye ntabwo twagiraga YouTube icyo gihe twakoraga mu mashow gusa twajyaga guperforminga ahantu tugakora ama interview icyo gihe twagiraga umunwa buriya ntuvugitse na twagiraga umunwa ariko udafite ikintu ushingiyeho ariko hari abantu batwikundiraga mu interview nge na set tukagenda tugakoma byatari abantu badukunda rero nyuma dufungura cano muri 2019 fite nk'abantu ijana ariko twahoragana buri muntu wese duhesha ama subscribe burani mari ikintu kigoye mugomba no gukora kuri 10 to 10 10 no gukora iki subscribe comment na share Jaja wacu agashininga byata rero icyo kintu cyaje kugenda kibonekaga cyangwa cy'abantu baradukunda
tutangira gukora twakoze video ya mbere ya twayikoreye muri cha kigo cyafunzwe Miss Rwanda abajaje abasirikare ewan abantu barayikunda byatari tukora tubiri tw'umunota tugashyira kuri YouTube none se takageza ambira ngo ngwinure y'amafaranga zinjije nyarasanga ari ibiceri 200 by'amanyarwanda rimwe kabiri kandi zarebwe n'umbi 20 umutwara turya navuga none se bayago bahembwa gute barabandi bahembwa gute bw'amahirwe rero Imana igende duma umugisha n'abantu baragenda badukunda buri igikundiro kiva ku mana ubwo rero no bungu turacyayishima ubu tujye kugereza nk'iyo 80 bya subscribe ariko urumva baracyari bake dukurikije umuhate tuba dufite n'ibikorwa dutanga cyari bake twari ko nabandi bazaza kuri set wowe kubgawe uyu munsi Zubi comedy kiraje twari turi kumwe mugana wa mugenzi wati mwari mufite umunwa udafite ikintu shingiyeho uyu munsi umunwa wanyu ushingiye kuki umunwa wanyu urabanezeza umunwa wacu ushingiye kumenyo n'uri None se umuntu mu mezi ute abanya bakuru mugire ibibazo mwana aga ni umugome ushinze kuki none se umuntu ubushinze kuki wawe ushinze mu rutugu abantu banjye uri mu bibero we ni kirara mu bibero mu bibero nta muntu bakoranye umwana agaruke cyane da makuru ni meza cyane tumeze neza cyane ku tent kuri icyo gihe yankoresha interview ya mbere sandare nk'umwagronome yahera erega ari wowe ari nanjye twese byarahindutse so uyu munsi Zubi comedy anitsinda twagiye tubona abantu benshi mwagiye mufasha mwebwe iyo mwihaye amanota amanota mukavuga muti uyu munsi duhagaze uku nuko mu byukuri mwihaye amanota ngahe byagorana cyane kwiha amanota buriya abafana nibo ba mbere abantu badukunda twebwe icyo tuzi umuntu dukunda abadukunda pe ntago ari wa muntu uza nyine umuntu wacu n'umuntu wacu rikumva rero no kuvuga ntago twavuga ngo dufite amanota ngahe abantu nta nubwo twahita tuvuga kuko ntiturangije turacyakomeje Zubira cyageza Kenya cyageza Canada America tugakora ibitaramo rero numva nta hantu twe turagera ho kwiha amanota rero abantu bo nibo babireba buriya nimba babona hari inzira nziza turimo cyatubanezeza bazabitubwira so bagira ngo uyu munsi tuganire ku bintu biri personnel cyane cyangwa ibintu abantu batabaziho cyangwa nyine topic nyine ziri aho ngapa na kujya muri content cyane zili selfish zili selfish yeah twabandi muri mugabo imvura ikagwa turi mu kiganiro tukihangana tukanyagirwa kera gukunda kazi oya ubuzima busanzwe turabujyamo nta kibazo so uyu munsi Sam na Seth kubana nk'itsinda cyane cyane rya comedy biba bimeze bite mu rugo kwandika content n'ibindi bitandukanye ya kubana ni byiza kubera ko turaserezanya mu rugo umuntu nyina abayumva stories zindi zundi urumva ari nk'umuzima nyine Sam namubonagamo ntaje kumenya yego nago nari nzi ko Sam yabyuka saa 10 ajya kureba mu masafuri ibiryo byarayo rero ibyo ntibigenda bimfasha kumenya umuntu n'icyo akunda tu nukuvuga nago nari nzi ko Sam yajya muri dusha akamaramo umunota umwe niba agenda akagira gutya agahita asohoka byaranyobeye Seti urikumva Seti hari ibintu yakoze n'ubu sinzabyibagira wanshyizeho kesi y'ibiryo reka mvuga ibintu bye Seti twigeze kuva I Kanombe tuvuye muri show turaryama ntabwo twari twarige ariko batetse kumwe mutamunaniwe Seti saa saba nyakumva numva hicye nyomba ati ngo koci urikumva ntabwo nari nzi ko Seti atakwihanganira inzara y'ijoro rimwe icya kabiri Seti ari ibindi bintu byanunguye Seti yarose ibintu arabyuka akabyakitinga nimba zitarose ari guperforminga kuri stage arabyuka umva ubuzima bwe ni komedi ahita abyuka ladies and gentlemen uyu ni munsi ni long nose Seti urikumva Seti ubundi okay noneho hari igihe aba aryamye nko mu cyumba cye yarota njye ndi mu kindi cyumba kuko akenshi banaraye online nyine hari igihe umuntu yicatingira n'abantu mu gake ukabyama nk'agasaha 8 njye nkumva Seti aravuze nkumva izina ry'Imana nkajya kumva Seti Seti Naraga itavuga. Uta. Ngamuze yacyaye. Ariko. Cyari je yavuze biranze. Ari ni danger. Ndamubwira arabihakana ariko narabyumvisha avuga. Ize yagomba numva ducicetse. Arari nundi mu tipo rero mu rugo bita rugamba azabivuga. Azaze muri comment yandika njya kumva numva. Ngamuze yacyaye. Sha naratutse. Naratutse byahata. Sha buriya rero nunza Sam Sam ari imano.
afite afite na afite ego kongu zingine ndana wimugira tu samu ni wa kukio mano for the talent samu hivuru mkonga je ugutirita aho hano aho hano oya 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 eka sita tugire samu mani samu mani kakari mura urarewa alichina wakonga wakunda ego kuru mufujisha buri munsi ako kandi koga niba barinde ntaga kwanga samu niba yakwitumye mwabakobwa mwirinde samu mwirinde kumana imbere niyo yakwitumye agiye gutereta buri sambi kugeza sayine abigira nka time urareba makuru kuri televiziyo y'u Rwanda biba bimeze nka makuru internet sambi kugeza sayine araza kugwamagara buri munsi paka biciyemo abakobwa aramaze n'aje kumva nisinziriye ko rya makare kumva ngo baby ngo sauka isi Tarambe cyane. Uno muri uko muri ameza biramaze guhinduranya batanu. Kandi buri cyumweru umugabo afite nagomba kuba yemeye. Yemba mukira. Uri impfizi ya kare. Impfizi ya kare. Impfizi ya kare. Uri umurenge. Eh, Saman. Sam, that is a big talent, man. Tugomba ku appreciating. Ugakinspira n'abana bato. Babatera ku indobo. Ukabwira uburyo babicisha. Akabahumuriza. Akabahumuriza, akabigisha strategy. Se tamvuzeho. Nago ndi bukemera ariko sindi bujyakana. Njewe nago nagakwanga ngo ndi mu rukundo. Njewe iyo mbonye umwanya nganira n'inshuti. Ndi mwiza nyine wo kuganira n'abantu gukomunika. Cyane abakobwa. Uri mwiza wo gutereta. Se njye cyoye guhamagara. Gutereta ibintu bisanzwe samu bivuge nta kibazo. Njye gutereta ariko naga ni kibazo. Ye ha nyine. Nibyo njye wo ngushimira. Sina mbizi nkaba ndi singo. Hao. Kandi batano bagiye muri uku kwezi uvuga si uri muri tiranya abantu ni abasheri basamu mwandika hano muri mesa muri nuza muri comment nyine seti nawe ari ibindi binashoboye nashoboye nimba wawe nshoboye kuvugisha umukobwa kuri telefone akumva wenda yishimye seti nawe uri kumva ihanganira imvura turi mu kazi seti nawe ari kina shoboye seti ashoboye gusohoka umukobwa seti akaba yatanga 5000 nka nkaho yashoye miliyoni seti yavuze ati wowe uri mubaya sana ati abantu bafite imitima arabyumva yoroshye nikomeye urabakira which is good no no bayivuriro abayivuriro therapist tunasuza umujama wacu umutherapist bita Rusine tubana nawe inzu yacu ni fire tubana na Samu na Rusine n'undi bita James Tukar ngo pa narugamba aho hantu njyewe reka zazanye na jaja tubagweho zaze mutwisure ariko oya nago tubakire ariko oya ariko wowe nuzaze oya tuzabagwaho nzaze ngenza sigara inyuma y'igipango jaja yinjire mu nzu icyumba kiba gishashe n'icyanjye ni hazahitira dukore interview nta kibazo na salon se iri mu nzu yanyu koko salon manger hari ma salon ni salon na salon manger na piscine piscine maze muzi je mfite ama allergie amazi sinyoga ariko samwe uri jya byuka ajya muri piscine dukomeza eh mumaze kuba ibyamamare cyangwa mumaze kunyine ubuzima bumaze guhinduka mu gakeya nago wenda bayinduka uko mubyifuza niki cyabanje kubagora izina ryaturushije ubushobozi gute ibyo bintu ni ibintu biwa muri Afrika ni ibintu bisanzwe hari igihe abantu bakuzi badahura n'ibyo ufite sibyo ugasanga tuvuge wenda nko hanze urabona muri Nigeria Wizkid wenda seti no kuno muziki wo muri Nigeria Wizkid urwego ariho ushaka no gura akaguhinzu tabesha seti hari urwego nyine abantu bamaze kugera ariko twebwe n'ama opportunity make abatarafunga kugasanga winjiye nko muri supermarché ukumva nk'umuntu yese avuga ngo wangure akawunga k'abana warugiye nko kugura ka orbit tu wihego nyine mupfani fieri tu rikumva ukakaguru kikomereza ariko nyine iyo challenge ni ibintu bibaho ariko buri imana ibibona abenshi bagenda babona amafaranga natwe birimo biraza tuzayabona ubu nta yaha rutagira yo nsaba rero izina uhora urwana naryo buri gihe gusa wowe ikintu urwana nacyo urwana no gukora ibintu byiza abantu bakunda ntago ushobora gukora ibintu byiza ngo ukene ibyo byo nago bishoboka ariko ushobora gukora ibintu bibi nyine ugakena tu ariko ibintu byiza birigurisha biri seringa bwabyo rero ubu hagiye gufunguka n'amashoti tugiye gutangira dutegura ibitaramo byacu nka Zubi soon tuzabitangaza ndakavuga nka cawo murongo caca waza abiziho cyane rero bizagenda neza cyane mugiye baba bafunguye amashoti twe turaba perform ushobora gukora kuri stage ngira ngo nabyo twahereyeho ni ibintu byacu cyo giye rero kuko abantu babishyuye bakaza ntabwo ubukirindire y'amafaranga y'abantu bamamaza gusasanzwe ngo ya YouTube
Wapi? Se mwe YouTube irabahemba. Hawe mwatubwira ngo irabahemba. Aha se tinabivuga. Cyaca ni mushyashye. Hemba se se. Eh cyane turahemba. Imwembwa ngahe? Turahemba ariko biterwa na kwezi uko kwagenze tu ariko. Ntangahe mu kwezi ubona. Biraza biraza. Wenda ari ikintu yavuzeho warumwaje cyo kuvuga ngo. Ikintu cyabaguye mu maze nyine guhinduka ugira ikintu cyambere buriya ikintu cyatugoye ni ukwakira audience nini y'abantu kuko ugira public nini cyane y'abantu bose bo rwego rutandukanye bakuzi ba appreciating ibyo ukora ariko nanone akaba bakublaminga kuba kubonye muri satan condition na hari umuntu wabonye ngenda n'amaguru harasona ati baravuga kwango yigenda n'amaguru ninde wababwiye ko abastari batagenda n'amaguru iryo tegeko ryanditse ko dufite amaguru ngo tuyagendeshe imodoka ikujyana no kwiyogoshesha ikinjiramo imbere muri salo ntabwo bibaho ikindi kandi harakantu kajya kancanga ngeye impuye n'abafana aravuga ngo wanguriye akantu ngo uje usetsa ngo none siko ari njye ugushimisha ahubwo wowe wanguriye akantu nawe ukansetsa umufana ni wowe ukugurira akantu kavuga ati na pushetting ibintu byawe buriya hari ikintu kijya kinshimisha nk'iyo nasohotse niyo naba mfite 1400 byanjye ndi buconsuming ndi bufate umufana niyo afashe fanta imwe kayimpereza kavuga ati mani fata ino fanta nkunda ibintu ukora cya kintu kiranshimisha cyane numva ko hari ikintu nyine ntabwo nakanga drink y'umufana uko yabimeze kose niyo naba ndi kunywa drink iri hejuru ihenze akaza niyo yangurira urwarwa ndarusomaho ndunywe mu bwa turakoze ya kurusha uko uri kuba ngo waguze akantu mani ngo umega zanjye warazimaze ngo nguzime gutya wamushenziwe ngo mwana we rero bya bari hatari ariko turashimira abafana bo mu Rwanda bamaze kumva entertainment kera wamucagaho ntakwereka ko akuzi ariko ubu ngo wakwereka ko akuzi akishima mugafata ifoto akakwaka ifoto urumva ukabona ni ibintu byiza wahoraga n'umukobwa akuzi akagira nka gutya umva ndimo ndabona please can you remove your cap coming of frail comedian film comedian right okay tumukira wenda comedian ke tavuga shaya ni mugoro anayirebya sotse nyine ari nabantu dura ari nabantu dura bakavuga ngo dore ka gatipe ngo gakira dore ka kagabo ko ka kagabo ari je nshaka nko kumusubiza nkamwihore ariko urumva umuntu abagusuzuguye kandi nawe akazi ukora ari ati nta kazi nicyo mbwira abantu n'ubuzima busanzwe ni nkuko nanjye nakubona wenda ukora muri banka ati dore kakajama gakora muri banka kaba ari amafaranga dore kagakashi dore kagakashi ewe ni umukomediye dore kakajama nuko abakomediye ari abantu baheza umuhanzi abahanzi benshi ahita guhereza ntuzi ariko buriya umuntu umuvugisha bitewe nuko akwakiriye tu njyewe iyo unyakire mu buryo busuzuguwe njye nshobora no kutakuvugisha tu kuko uri kumbangamira mu buzima busanzwe ariko usanze kuri teruka yingiritse okay byaba ari fresh ariko mu buzima busanzwe nanjye mba ndi umuntu usanzwe tu ya mu minsi yashize twabonye Aria Nyabitanga biraso byiza nyine hari inkuru bavuga ko biraso byiza kavukire yawe ni kavukire yawe Rwanda biraso byiza domi wewe uzumirwa twabonye ikiganiro kweli ese wa mugabo we ikinyarwanda uvuga ni karite ya kangahe 16 biraso byiza komeza rahe komeza septime rete twabonye bari abakobwa bo nyine bamaze kwibyamara bakina komeza cyangwa bamwe nango kina filme hari ukuntu abagabo babagiraho imyitwaye itari myiza bakumva ko amusabye yamuha amusabye ku mubiri turi batope jaja twahote nanutse mwana ibi ni ibiganiro bya basamusu oya ariko hariya murangana nyine n'urungano kibazo mwebwe nka zubi ku ruhande rwanyu ntabwo muhura niyo challenge y'aba mama bari aho ngaho aba divorce bafite amafaranga abashinwa b'abahinde bahura na Sam cyangwa na Seti bati turabona rwose Sam wowe ukungana n'ingano yawe cyangwa Seti hari ukuntu ngushaka none se ndi imashini ndi imashini oya mva nyine icyo bakobwa bacu ni byiza nimba abagabo n'abakunda bigaragaza ko ari beza ya they are cute as usual nago ifata nka sexual assault cyangwa no sexual assault warabutse wevuga mu kinyarwanda sexual assault ni igihe ibaho
nige buriya hari abantu bagira sex addiction akaba ari kuranka umuntu muri interview akahita mubona atambaye imyenda iyo ni indwara witeka wenyine niwe yivura ariko hari nabaganga babasikoroge barakubwira ariko the thing is nokuvuga buri mugabo wese agira santime kubona umugore ukamukunda ni ibintu bisanzwe ahubwo wa mugore watatse we yabyakiriye ati ni fote nago iri ku mugabo iri kuwo yagize kuwo yabwiye nta kibazo ni ibintu bisanzwe naho umugore kumugore rero umugore nago biri noma subize cyane wena sitaramfasha ngufashije ari giye abantu batanyandikira wenda abagore kwako ndi muto ariko akabandikira wenda umuvandimwe sisi abagore baranyandikira ariko kandi ndabakunda cyane nabafana bacu tu basanzwe amere akavuga gahura tukunda ibikorwa ukora mwanahura nta kibazo okay mugahura mwanahura mukaganira mana nabisanzwe nabirenze icyambere n'ukumenya wa focus cyo ushaka uwo muntu afite business wenda runaka araguhamagaye n'umugore arakwandikiye murahura muganire kuri business utahe abindi birenze nako yageze avuga turumva rero kuri sex show thing wavugaga mana sex show ni ibintu bisanzwe biri mwisi bihari urumva kuvuga icyambere njyewe hari ikintu njya mvuga njye mfasha umugabo friend wanjye yancinyuma ntabwo na blaming uwo mutipe wancinyuma na blaming umugabo friend wanjye kubera ikiyemewe umujama yamufashe ku ngufu yamuroze cyangwa niwe wa byafseptinze kuki utakwi blaming se njye ntago yabara abagabo umugabo ufata njye kuki we atakwi blaming njye mbanze ngusobanure njye njya blaming uriya mugabo ufata umugore yamucinyuma nugeze kumva ngo umujama watemye umugabo mu tipe kuboko umujama yararenganye kubera iki umugore ari we wabyemeye nyereka ayafashe uwo mugore ku ngufu ariko umugore ari we wabyemeye umugore niwe wabufite amakosa reka ubwo n'abanyantege nkeya aya ibyo wabikeye n'abanyantege imodoka zo muri Kigali sizo bari kuzitwara gutya zose se ugatwara waba ufite intege nke ugasekera umuntu akakugurira Range Rover waba ufite intege nke uri kumva sete waba ufite intege nke umuntu akakwandika apartment ngo nuko wamuhobeye neza ni abanyabwenge abagore ni abahanga cyane abahanga cyane isi wenda nanuze yarabivuze first lady yaravuze ngo duhaye umwanya abagore hari byinshi baduha muri societe hari umusaruro twabona njye buriya mbona abagore ari abahanga cyane abagabo bazaza abandike ngo bandi kuko babyumva nibitekerezo ariko abagabo ni abahanga urumva mu buryo bwabo mu buryo buri tekinikoma urumva umugabo waguci inyuma sibyo umugabo waguci inyuma ushaka kumufata mu minsi ye itatu irahagije umugore mwa yaguci inyuma ukamufata nyuma y'imyaka itatu umugore wamufata umugore waguci inyuma agira allergy yawe nakwegera ariko umugabo arakwegera ahubwo umugabo ni wamufata ukunge mbizi aziko ni kuvuga ibintu ntarabamo ndasanisha ubuzima ariko uziko umugore waguci inyuma atangira kujya arara mu cyumba cy'umwana ushiri ngo ndananiwe ariko wowe ariko kunge mvuga rero dore ngo effect sitiwe yeah. Ntago twemeranya kuri icyo kintu ni kuvuga umugore mbere yuko aguca inyuma arabanza agakunda uwo muntu agiye guca inyuma yego sibyo sinzi nimba tubyumva kimwe ako kantu agafata umwanya agakunda uwo musore nimba ari uwo mugabo wundi akareba imiterere ukuntu uwo mugabo asa ukuntu uwo mugabo ahumura nyine akamukunda pe ariko abagabo ukuntu bateye nkurikije ibintu njya mbona nyine ku bagabo bose umugabo nimba ageze ahantu akabona umukobwa mwiza ashobora kuhita bagira wenda papa uri kumva wamuhamagara na nyuma umugabo akagukupa tikupiko kuko umugabo arakubwira ati ngiye kureba umugore wanjye buriya ntabwo umugabo ashobora kugukunda nk'uko akunda umugore we mushobora gukora ibyo mukoze hirya ku ruhande umuntu atamenya ariko umugabo akunda umuntu umwe umuntu wamubyariye abo bana sibyo buriya niyo barwana n'umugore sete umugabo abakunda umugore we njye ndabyemereje na kurinda ntiko iyo yamushatse atamukunda naho umugabo kumufata biroroshye abagabo hari igihe ajya kwandika mesaje akihisha kwandikira nka jaja akahita yandikira nk'undi mukobwa bita Fani kandi akamwandikira ibintu biri the same yari kwandikira Fani ngo ahantu nahageze ariko umugore afata fone ntoya akahita yigenera wa mugabo uri kumva icyo kintu abagore rero ni abahanga bya hatari buriya no muntu uzaniye ugiye mu isezerano rya kera muri bibiliya barabigaragaza abahanga muri bibiliya barabizi umugore ni umuhanga umugore arakomeye umugore ni umunyabwenge umugore afite ubushobozi bwose nese we reba Samusoni wo muri bibiliya yashwanyuza intare sibyo reba ziriya nkike zahariya bahita gute nkike ziyeriko man byonyine gusunika iki saka gapango ka karabasase ntitwabishobora niyo washyiraho bafata ku mavuta icumi niyo washyiraho abagore icumi ariko nuze derira araza uri kumva ngo bebi uri kumva reba nk'ikintu cya Samusoni ikomeza
baby, wambwiye ikintu wakoresheje kugira ngo ucungure ubwoko bw'iwanyu nyine nanjye nkahita ngira. Ya ni umusatsi. Tugira gute? Manzi imbaraga zirashira man. Buriya rero biriya bintu amateka ya Bibiliya niyo waba udakijijwe ugomba kugendera ku mateka ukayigiramo ukagira imyumvire yawe yihariye ariko ukagira n'ibyo wemera. Abagore ni abanyembaraga ni abanyabwenge bashoboye byose. Tukiri aho hantu cyangwa tuganire kukorana abantu bakunze kuvuga ngo ubwenge ubwiza bw'umukobwa bamugeza ibwami ariko ngo ubwiza bumugeza ibwami ubwenge bwe bukagena igihe azahamara kuri set. Icyo kintu ucyumva ute mwawe yisesenguye ese wakunda umukobwa ushingiye ku bwiza wakunda ubwenge? Ubwenge ni utaravukanye ubwenge se aziko abantu mwoshye abantu uzaba umubwira mfite umugore mwiza uzareba umugore ufite ubwenge ibyo ni ibiki ariko ubwenge ko yanabwigishwa abakobwa mwiza mwana urenze aho guteye iyo ushatse umugore ubumuze nyengagirwa uzi umugore ushaka mwajya muri paruka mwihisha kuvuga ati shere ujye mu bagore nanjye njye mu bagabo turaza guhura dutashye ariko wa mugore mujyana ukagenda uri fiye ukamufata kuryo niyo ni mu bantu uvuga ati ni kare akambaye ikanzu y'umweru urumva ni kabari sawa eh man urumva oya ariko icyambere wereta musubize icyambere ni ugushaka umugore mwiza mwiza cyane ku isura ukakibona ukakibebetsa urumva umwaka ugashira ukibona cyiza ibira ni cyiza itatu ari cyiza kikarinda gifubona ari cyiza ariko ushatse umugore ubona ubwenge burakubita icyumweru kimwe uzagira ngo ntubwo azi ubwenge rero ikintu numva icyambere ngiye ku giti cyane si umugore mwiza ntabwo ari ukuvuga ngo ari guza abantu dukunda ushobora kuba umukobwa ubona ari mwiza njye mbona ko ari mubi njye ushobora kuba wenda nikundira abakobwa bagufi b'ibikara biyitaho nta yindi karite niyitaho kuvuga ngo isura ibike umukobwa wari mwiza kuri njye ndakunda umuremure w'inzobe ariko shaka ubwenge ntabwo aribwo nagenderaho buri muntu agira ubwenge ntabwo tuzaba tuje gukora ubushakashatsi azaje kubyara njye ntabwo mbyemeranye na se azaje ho gutekera njyewe ibyo kuvuga ngo umugore mwiza n'ubwenge ni ibintu bibiri bitandukanye hari ubwenge hari igihe hataba hatari iki ubwiza hari ubwiza hari igihe haba hatari iki hari n'igihe usanga byose bihari ariko biri muri balance uri kubyumva buriya rero urukundo nsobanuye urukundo mu magambo make seti banza murusha experience mu tuntu tw'inkundo undi ka kantu yavuze oya uyu nguyu ni machine ikintu urukundo iyo umuntu agiye guhitamo umuntu bazakundana urukundo buriya ni ukuba selfish ni ukureba ikintu undi muntu afite wowe udafite nimba umugore wawe ubona azi gukora akazi wowe uri umunebwe muri ibyo bintu nyine akazi mvuga ko mu buzima busanzwe abyuka kare akazi ntukari girlfriend wawe uwo muntu ukabona hari ikintu akurusha urukundo ukuntu rureba urikunda kurusha uko nyine wikundira mu wundi muntu muri filozofi sinzi ukuntu babyita nyine ndeba seti nkamwikundiramo wowe ureba ibintu udashoboye undi muntu ashoboye akaba ariyo mpamvu ukunda uwo muntu so that's why they say love is a selfish urukundo ni ukwikunda nyine nkareba umukobwa nkaba uriya mukobwa ashobora kuba niyo nazapfa yazanderera abana kundusha sibyo uyu muntu reka mukunde uyu mukobwa amuhaye miliyoni eshanu yazimanajinga kundusha uyu muntu reka mukunde nyine ukunda umuntu kuko ubona hari icyo akurusha so love is a competition ni ukureba ibintu undi muntu akurusha wowe ukabisimbuzamo ibyo ushaka ibi sitavuga by'isura ibyo by'isura birangira vuba ushobora kureba isura irangira iminsi itatu itondetse abagabo muturanye bose ugasanga abagabo bose muturanye wamutwika se ngo yashya mu maso uriya ntiwinde umva umugore wakoze akisida wakundaga wenda nk'inyenya yiwe ibyo ni prohibition n'uwese umugore wawe ubwonko bwe bubuyobye wari uzi ko afite ubwenge akagira trauma nabyemeranyeho love is a competition urukundo ni ukureba ikintu udafite undi muntu afite mukuzuzanya akaba aricyo bita nuze complementarity ubwuzuzanye wowe seti ukanyuzuza kuko hari ibyo ntujuje ntabwo uzigera ubona umugore ngo ubone nk'ubundi dore seti ibintu avuga ko bidashoboka ubona umugore sonatibe mwiza wagera mu mujyi ukabona uruta wa wundi oya men hari umugore uba ari mwiza urumva mwebwe ibyo muvuga ngo hari umugore nibuka mwiza nawe n'abagore ijana harahari urumva ibyo muvuga ngo ugeze umwe akora alimentation ukunda abona amuja amarore ibyo azanye abantu muri komenti bazaze batubwire hagati ya seti na samu
ninde wari uri mukuri ngo mwiza ninde se taravuga ubwenge ubwiza burangiye wakwanga umuntu burangira mugese ko mwibe ubwiza burarangira burangira he ukuri burarangira umuntu nani sasa oya na kibuno navuze kibuno nge ubukuriya mu kibuno ndamba mabwire define ngo ubwiza wowe ubwiza wakundira umukobwa definition of beauty nubwo ngo bwanje wise bubyivugera naravuga umugore mwiza isura bari vle mubona gute ceceka babarira abasa neza nyina umubona ku isura kwasa afite shape kunateye kibuno Amatako ubwo bijyane n'ese n'ubwo nkundi kibuno cyane urumva kibuno urakirema nyine umuhereza ibyarya karya cyangwa ukakigabanya ukamana sipo n'umwe guhuwa baruni urongeza cyangwa ukagabanya kintu gihari umugore mwiza cyangwa akacyongera ya no n'ese pani yuri kuri kamera ninge bazatuka mana urumva ikintu gihari umugore mwiza ni umugore ubona nyine ufite agatake ikintu cy'ambere ngendebera ku mukobwa cy'ambere umukobwa wiyitaho ufite nyine ukuntu yitaho ufite isuku urumva ibyo ngibyo birutana beauty on my side urumva noneho akagira n'isura nziza ubona nyine agasa neza urumva murebye nyine ukabona ni vle honiye umugore mwiza mana n'umukozi w'umuhanga buri umugore w'umujama uyu mujama umva mbabwire uyu mujama cyane Ngiyumva mbabwiri usamu. Samu nuko turi muri interview. Samu mu buzima busanzwe cyangwa uzabereka girlfriend wawe. Sibyo ibyo ari ku defend. Sibyo mwana ngiye nanga kubesha abantu. Oya ngereka mu gishukuri. Arabantu baza umuntu uza muri media akigira nkaho ari mu philosophy akavuga ibintu biri gospel. Urumva ngo rero ngo ariko ibyo nako tubihurizaho na set. Jamani. Set ngewe nako nakanyisura. Fatena na mikoro neza manje mbyivugiye. Ngiye navuze ngo urukundo rutandukanye n'ibindi bintu tureba urukundo n'ukwikunda wowe love is blind wikundira mundi muntu urukundo n'ukureba akabati uyu mukobwa moya miliyoni 5 yashinga business ara kugishusha wowe ukunze business nyine tone ngo turi kuganira turi misiri turetse iby'akazi urumva uvuga wowe urashaka inyungu cyane tureke iby'inyungu naga ari inyungu ubuzima ubanye bakobwa babiri bari hariya nurawo umwiza nge nago rero nashobora undi ranga uri gukoropa nyine ubona kuri mirimo uwo mwiza uvuga hari giye azageza agatasa sita z'ijoro akakurwaza umutima Wao ndi mubi yatashe saa 10 nyine. Sibyo? Rero Imana ikugerageje. Umugabo utinya competition ni umugabo nyabake. What to compete? Oya. Ugomba kompeta mase. Ushaka gushaka. Ushaka gushaka umugore mwiza uvuga se tari mavuga. Nikumva. Se tari mona reba. Uzi gushaka gushaka umugore watinya kumugira wa rupepa. Oya reba. Ushaka gushaka se tari ya mahoro se tagira nuko ntuwa twisekera. Ari umuntu ushaka kahita hinduka. Sibyo? Cyane. Bitewe n'iki n'umugore tuvuge urugero cyaca sitashatse umugore asitahora seka nyine uramurekana n'umwana mwiza mana ugashaka umugore mwiza byatari kwisura cyacyuki gicara mu mujyi bakavuga ya no mugore wa seti umukomedie kabisa ati doye aciye ariko kuburyo cyaba bakamureba nka Barabas mu rugo ugasanga nta mushyitsi ujye gusura kubera miss behavior uburyo yitwara asuzugura abantu apfobya abantu ntiyita kubana Niita kuri family ya mama washobora kuzana ni wawe ugasanga amuraza no hanze iyo philosophy mujye kwiki muwafasha abakobwa beza mubagirinjiji mubagira abantu batita Oya twe turi kwanariza Ngejo uzazane kamera mukwereke mwizi ukora imirimo uwakira abantu urumva umwana mwiza cyane Azina gutera bakobwa beza muri Kigali cyangwa muri kwisi hose umuhungu wacu mwiza seti tumushyize ku isoko turamubwira Ntabwo ndi ku isoko nge nago ndi ikinyarwanda cyangwa icyo kwikiki Oya ndi kuganira gusa Natwe batarabona bo dukunda n'abadukunda ni ibintu bisanzwe bakobwa b'abanyabwenge mufite ubwenge mwegere samu kubera ko ninjije akeneye umufasha eh nta kibazo nge ndinje yavuze ngo bongo muri muntu ugasha ego icyuburu uravura ubwenge reka abo muntu ndi mukobwa ndusha ubwenge ntago nababara ni nabyiza buriya nimba umuntu akurusha imitekerereze yagufasha muri byinshi ashobora kujya ngira inama mu kazi nkora ka buri munsi akambwira ati buriya we na seti aha iri ya company iri kubahaya mu targeting aha yarize nka marketing nko ku setize marketing uri kumva njewe ntago nagira ikibazo cyuko umuntu andusha ubwenge abo nagira ikibazo cyuko naburu nyigisha ubwenge sibyo seti rero uzu ubwenge bwinshi uzana genze ubwenge peti ya cha seti genda ushaka kuba mugore tugwaye ukwezi ya ari nahari ariko naramubwira cha ha yo ya hayi izina This is me baby. Tumukoma tumamagare. Izina ni show. Muhamagare. Wabwo ugiye guhamagara uwawe. Uwawe.
I'm free and freezing. Reka dusoze kuri iyo ngingo ndumva byaza kufata igihe kinini cyane. Muri comment ariko batubwire. Muri comment baze kutubwira. Gusa nyine igihari cyo ngiye nemera nuko ibyo bintu byose ari bibiri bihuzwa. Buri inzu nirange n'amatafari ni ibintu bibiri bihuzwa. Eh cyane. Eh rero no mu rukundo ngiye nuko mbyizera. So reka dukomeze Zubi Comedy. Uyu munsi mwebwe iyo mubona abantu bakina filme cyane cyane aba bakobwa abantu babagiraho imyumvire itari myiza hari abita birara nko cyagiye twavuze ngo akajyama ngo dore mwe mubyakira gute kandi mubona ko nko site yabivuze ko YouTube cyangwa nabandi bantu umufungo ugenda uza kugwije nuko buke abakobwa ngo mvuge ku kibazo cy'abantu bakunda abakobwa kuri YouTube sibyo sibyo no kuvuga gufana no gukunda ni ibintu bibiri bitandukanye gufana umuntu nuko abagushimisha akabatsa amaranshimisha se taranshimisha sibyo noneho gukunda hazamo icyo bita imba mutima sindirimba wenda na muri batu byo ako ka feelings rero nimba abantu bagukunda akajya bandika biranjya numva bakumva ngo wenda mwandikiye ngambira ngo duhure ngo hangahe nawe yo kumenya ko ukeneye amafaranga cyangwa ukeneye umugabo sibyo rero abagabo bararengana bo kuri YouTube abagabo bagabo bigirira rimwe abagabo bigirira ariko na mutima mu bagabo bagira abagabo muri societe abagabo n'abana beza sibyo rero abakobwa bacu kuri YouTube nubwo bamwe babivuga ariko wasanga hari nababikora sibyo wenda ntago ngiye gucirura abantu rubanza ariko sindi buteri bo yabagabo nimba umugabo yaragukunza ukintu uri nyabitanga cyariya cyangwa ba ketchup nawe uburi umuntu mukuru rega buriya nta muntu uza kuri kamera ari umwana yaba ari babwenge nabyumva babana batwa ebwenge nawe ngo jeho ndi baramuhamagaye mega abagabo bakabije mwabagabo bakabije nuko umugabo uhamagaye ebwenge yigaye rikumba rero comportement zawe buzifite social media ntago ikura imitekerereze yawe cyangwa indangagaciro zawe abo bakobwa bacu kuri YouTube nimba musanze abo bagabo mwe mubasanga ariko mureke kuza kubivuga hano kuki kuri YouTube muba abantu bakuru mukorane muri discipline niba mugiye Dubai muri indege mu mahoro mugaruke niki amahoro abagabo mubareke nuko abagabo bararenga ya ikintu gihari nange shaka kuvugaho mwaho basebye abagabo muri media kuvuga ngo ari n'ibintu buriya iyo umuntu uri ntuzo uri umuntu hari ibintu utagomba kuvuga cyane nange hari ibyo navuga wenda arabanerese ariko nange hari ibyo navuga naza nkavuga hanga buriya kuba umu artiste nuko ibikamo ibintu byinshi muri wewe ugafata ubu ngubu nkange kubera ati mfite imyaka 50 kandi isanzwe uhitukura kandi isanzwe ndi muri 24 isanzwe ndi 25 ejo bundi ndi muto ya man sete ufite 24 ah I kicked 25 last bd now it's 25 no kuvuga ngo ati kugira ntuza twebwe aka kazi dukora ni nk'ikibindi man ikibindi urakibona kiba gisa neza buri muntu wese agikunda ariko iyo bameze neza bisaba gukora cyane ugakora ubu ngubu turi kwiga ejo bundi twa turi kuri Gisenyi turi kwiga kuri 2022 ko tugomba gukora uko twakoze turashima Imana ko byakunze muri uyu mwaka guhera 2019 turi kuri content ya Kinyamurenge so 2022 what are we going to do nukuzana indi content nukuzana ubundi buryo indi strategy tugeze mu wundi mwaka twebwe tujyana umwaka n'uwo turimo tukavuga ati tugeze muri 2022 abantu ba 2022 bari kubaho ati ntago ari wabikuru 2021 hari generation yavuye muri secondaire indi cyashye yinjiye mu bandi tugomba gushaka uburyo bushyashye so 2022 turashaka gukora mu buryo buri international tugakora mu cyongereza tugakora video nto ya tugakora ya mantuza ari kuri Nigeria bateye imbere bo bakoresha Instagram cyane gakora buri abantu basigaye banafite time ntoya ku buryo dushaka kuzadukora video y'iminota 3 n'imyinshi nayo amasegonda 30 kugeza ku munota n'igice umuntu akaba yabonyemo content yasetse kandi ari content iri mu cyongereza kugira ngo nabo hanze babirebe babikunde kandi audience yacu izabikunda vraiment donc kokana so kuri Zubi Comedy hari imvugo igira ngo nyine niko abana baba bavuga ngo amafaranga abire yo kudutunga no kuba twebwe tubire gutunga amafaranga ako kantu mwe mukumva gute ubusa amafaranga gutunze urumva wabutunzwe n'iki amafaranga oya ubwo umugabo bivuze neza amafaranga abereyeho ko tuyatunga kadutunga iyo yatunze mu mufuka itagutunga manje kuvuga
agutunze wabutaye atunze sibyo ariko iyo yatunze ariko agutunze yaba agutunze oya shaura umuswa aho guru umuswa uziko agutunze kwi mugaba ari umuswa nubwo tubana none sutunzwe niki tunzwe niki yanunzwe niki nunzwe nuko ntunze amafaranga ntaga ntunze anunze yananyica naga kubitsura yawe uriya iyo ukunda amafaranga uranayashaka sibyo ibyo bintu tujye tubyumvikanaho buriya utarashaka amafaranga ubutayakeneye buriya nibakababeshye nimba urubwira umuntu ukambwira ngo wampaye ibihumbi icumi nyine ukamara nk'icyumweru uryamye buriya ikintu ubunebwe buraha amafaranga araha nimba udakora ntushobora kubona amafaranga heka ufite ibindi bintu wenda oh amafura wa kintu ya mwakoze kudutumira ngira ngo turabashimiye cyane kandi abantu basapotinge Jaja mushiki wacu w'umuhanga ukora neza nawe turishimye kongera kubona mukorana kandi ntuzarengere urikumva ukora akazi nk'uko kabahuje koresha amaso yawe neza cyangwa tukugure rinete witware neza mu biganiro byose rero 10 to 10 abantu bayikundi bakore subscribe Zubi zagihagaruka hangaha abaye mu rugo iwacu Zubi mwakoze cyane Imana yaduhera umugisha ku mwanya mwiza twagiranye n'ibyo byiza twagiranye twizere ko Imana yakomeza kuba umugisha namwe kandi abadufite twizere ko ibyo Zubi bavuze hari inama mwakuyemo ndetse n'ibitekerezo bizima Imana yaduhera umugisha muri rusange mwakoze urakoze cyane kabisa brother happy new shirt yaguze ishati Mwari itangaza bakuru iri guhemba brother cyane nabonye ko Jaja yaguze ingofero naka jumper yes some amazing Jaja mwakoze mwakoze cyane natwe bakure subscribe kuri Zubi Comedy share na comment kandi kindi yabakomeze barebe ntuza amakomedi yacu ama content mashyashya turi kubaha peace and love